Twihuse ku kibazo cya 14, kiravuga ngo: ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora aramutse ahumishijwe n'urumuri rw'amatara y'ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo? Ese wakora iki nk'umuyobozi? A. Humisha ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo ucana amatara maremare. B. Egera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, nibinashoboka ugabanye umuvuduko. C. Canira amatara ikinyabiziga kiva mu kindi cyerekezo. D. Ongera umuvuduko kugira ngo usohoke muri urwo rumuri vuba bishoboka. Aha ngaha wowe igisubizo urabona ari ikihe? Aha ngaha igisubizo cy'ukuri rero ni B. Egera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, nibinashoboka ugabanye umuvuduko. Urumva niba baguhumishije amaso, uba ugomba kugabanya umuvuduko, ntabwo umuvuduko wari uriho ari ukomeza kugenderaho.